Isoko ry'imari n'imigabane ni rumwe mu nzego z'ubucuruzi ziri kuzamuka ku rugero rushimishije mu Rwanda. Bwana Migisha Magnifique ni umukozi ushinzwe yamamaza bikorwa mu kigo gishinzwe kugenzura isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda, yasobanuye byinshi ku bijyanye n'uko iri soko rikora. Isoko ry'imari n'imigabane ni isoko nk'indi risanzwe. Tumenyera amasoko atandukanye, naho ni isoko hacuruzwa imari n'imigabane. Imari ni amafaranga, naho imigabane ni imigabane y'amasosiyete atandukanye abaje ku isoko kugira ngo babone amafaranga bakoresha. Iri soko rifite akamaro gakomeye, by'umwihariko ibigo biza ku isoko kwashaka amafaranga bakoresha kugira ngo bagure ibikorwa byabo. Tumenyereye yuko iyo ukeneye amafaranga yo kwagura ibikorwa byawe ugana banki kugira ngo baguhe inguzanyo. Kuri inshoro ushobora kugana isoko ry'imari n'imigabane ryo mu Rwanda ujuje ibisabwa ugatangira kubona amafaranga yo kwagura ibikorwa byawe. Noneho tugana kundi ruhande, hariho abashoramari. Umushoramari nkanjye cyangwa nkawe wagana isoko kugira ngo amafaranga ufite uyahashore uyazigame ku isoko kugira ngo ubashe kubona urwunguko. Uko aya amafaranga yawe warubitse ahantu hatandukanye, iyo yashyize ku iri soko agenda byara inyungu. Tuvuye n'imbuguzi umugabane umwe ku mafaranga ijana, bwacya umugano ka 110, ubwo buri mugano wungutse amafaranga 10, niko rero umuntu agenda yunguka. Migisha Magnifique yatangaje ko kandi iri soko rimaze kwitabirwa n'ibigo bikomeye hano mu Rwanda ndetse n'abashoramari benshi batandukanye. Ubu isoko ry'u Rwanda ririho ibigo 9 by'ubucuruzi. Ni ibigo byose bikomeye byaje gushaka amafaranga yo kwagura ibikorwa bakora. Byerekana nyine akamaro isoko rigenda rigiriza cyane cyane ibi bigo. Ariko n'abanyarwanda baragenda bitabira gushora imari kuri iri soko, kuko bumvise yuko ni ahantu hizewe hacunzwe neza, washyira amafaranga yawe akagenda yiyongera bitewe n'igihe. Bwana Migisha Magnifique kandi yakuyeho urujijo ku bajyaga bibwira ko kugura imigabane biba ari iby'abanyamiliyoneri, ngo kuko umugabane mu Rwanda ubu ngubu ugura guhera ku mafaranga 70, aho ibihumbi 70 gusa by'amafaranga y'u Rwanda byakugira umunyamigabane mu kigo gikomeye cy'ubucuruzi hano mu Rwanda. Kuri iri soko ubu hari nk'umugabane w'ikigo runaka uri ku mafaranga 70. Imigabane mike ugura imigabane 100, kuva ku mafaranga 70 uratangira kuba umunyamigabane. No kuvuga ko umunyamigabane ubwo muri ya sosiyete nini nawe ushobora kuba uvuga ati ya sosiyete ni yanjye. Nimba uguze imigabane muri sosiyete kagari y'imigabane 100, ubona utangiye kuba nyiri iyo kampani. Urumva umubiri amafaranga make abantu benshi bihaye intego yo kuzigama no kureba ahazaza, babona bagatangira gushora no kwizigamira. Hari n'ibindi bicuruzwa byo kwiri soko aho ushobora gutangira kuzigama nawe uhereye ku mafaranga 200, inoti imwe 200 ugatangira kwizigamira kandi ukajya ubona hejuru 9% y'inyungu buri mwaka. Naho ku mapuro mpeshwa mwenda, naho gutajya kuzigama no gushora imari uhera ku mafaranga 100%. Ubwo niwe uheraho bite n'amikoro yawe ushobora no gutanga menshi ayakubye inshuro nyinshi, ariko urumva ko ni rya soko ryemera buri umwe wese bitewe n'amikoro afite n'ubushobozi gutangira kwizigamira. Ubutumwa twaha buri wese dukurikiye ni uko ni isoko rifunguriye buri umwe wese, aho buri wese yaza akabasha kwiteza imbere. Murakoze cyane. Migisha Magnifique yavuze ko ibigo ndetse n'abashoramari bifuza gushora imari yabo ku isoko ry'imari n'imigabane bari mu mujyi wa Kigali bakwegera abahuza bakorera hirya no hino hatandukanye mu mujyi wa Kigali, naho abakorera mu ntara bakegera amashami ya banki ya Kigali ndetse na KCB bakabafasha. Nk'uko Bwana Migisha Magnifique yabigarutseho, akaba ari umukozi mu kigo gishinzwe gukurikirana isoko ry'imari n'imigabane, murumva ko buri munyarwanda wese ku mafaranga yose waba ufite ushobora kuba umunyamigabane mu kigo cy'imari gikomeye hano mu Rwanda. Mu mujyi wa Kigali ku bwa BTN TV, ndibarushimwe biwe iki Kevin Christie.